Bitunguranye. Mwibuke neza, uyu mubyeyi nta mutima agira. Abyutse atongana n'umukozi yuko imikorere y'umukozi itameze neza. Umukozi iramubabaje, atekereje uburyo akora neza, ariko yibutse neza yuko hari misiyo atakoze. Umugore yagerageje kuba yamusobanurira buri kimwe. Bafata gahunda yo kuba baja mu bapfumu kugira ngo barebe ko plan zose barimo gupanga zacamo. Umukozi ntabwo afite uburenganzira bwo kuba yahakana kuko arahembwa. Ubwo umwanzuro ni uguherekeza mabuja wiwe, bakajya kuba bareba uwo mupfumu, akabahereza imiti izabafasha kuba bakemura ibibazo barimo. Mwibuke neza, situation barimo ni ubugambanyi kandi bukabije. Barimo bapanga kuba bakwica umwana w'umukobwa. Ibi ngibi bajya babiganiraho, gusa mu bitekerezo byabo n'ibiganiro byabo barimo bagaruka ku kintu kimwe, yuko ahantu bagiye batahazi. Gusa amakuru bafite ni uko muri iri shyamba harimo umupfumu. Ku bw'amahirwe make batatswe n'inzoka ya giant, inzoka ishaka kuba yabica, dore yuko nabo bafite umupango wo kuba bawica. Ibi nibyo bita ngo urucira mukaso rugatwara nyoko. Ku bw'amahirwe bakijijwe n'amaguru. Umubyeyi twari tuzi ko ari umutesi arirukanse cyane, ndetse n'umukozi amubaye hafi. Gusa inzoka iri tayari kuba yabahitana, dore yuko nayo imaze igihe kinini itarya. Berekeye ku bwato, binjiye amazi. Ku bw'amahirwe inzoka barayicitse kandi bagiye bishimye, bavuga yuko barorokotse. Gusa ntibazi neza amazi kirimo tsunami, crocodile, ingona ndetse n'ibindi bikoko byo mu mazi. Ubwo burongera babatashye nyuma yo kuba babona yuko amazi binjiyemo atari ishashi. Bagiye batabaza bavuga ati: "Mana, udufashe tugere ku mwaro." Mwibuke neza, nubwo barimo gusenga Imana, nabo bafite gahunda yo kuba bakwica undi muntu. Tsunami irabagaritse mu mazi. Nubwo Imana ikunda abantu, ntabwo ishyigikira abicanyi. Mu nzira batatswe n'ingona, ndetse ingona zishaka kuba zabarya. Gusa ku bw'amahirwe barazicitse, baragiye bagera ku mwaro. Kugera ku mwaro batangiye kuba bakwishima, banezerwa, bizihiza, bavuga yuko umunsi wabo ugenze neza. Bafashe kamwe baranywa nk'abantu bagiye kuba bakora umupango mubi cyane kandi uteye ubwoba ko bahemukira rubanda. Kandi mwibuke neza ko bari buze kuba bataha nyuma yo kuba bava kuba bareba umupfumu. Ese mu gutaha barongera bace muri gano mazi garimo ingona, cyangwa barongera bace muri rya shyamba bahuremo na ya nzoka? Ibi ngibi ni ibintu tugomba kuba twagenda twibaza, kandi nizera ko filime yacu ikomeza kugenda ibaryohera. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri umuyoboro wa YouTube, ugume kuba wande subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Kandi nizera ko filime Agahinda k'Imfubyi ikomeje kugenda ibanezeza gatanu kuri gatanu, kandi nizera ko uyikunda. Niba ukunda abakinnyi nk'aba ngaba, niba ukunda uburyo bitwara, kandi niba wakunze iyi behind the scenes cyangwa se Imagination Films, ubwo gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu. Kandi nizera ko ibikorwa byacu bikomeza kugenda mubishyigikira. Nizera ko tugiye kuzajya tubana kuri iyi filime buri munsi. Bahaye ikaze nk'ibisanzwe.